dufite ibirayi tugiye guhata, tugatekamo ya mvange imeze neza cyane. Turakurikizaho kubihata. Urabona ko ya birayi twamaze kubihata neza, turabironga mu mazi kugira ngo bibe bisa neza. Turakurikizaho gufata isafuriya, hanyuma shyiremo bya birayi twamaze gutunganya. Iyo ari binini urabikata bikagenda biba bitoya kugira ngo imvange ize kuba imeze neza kandi yoroshye. Tumaze rero kubishyira mu isafuriya, turashyiramo amazi. Amazi dushyiramo ni amazi atabirengeye, amazi nyine aza gutuma bishya kandi byanaba byiza rwose amazi akamiyemo, ntituyaminine kuko turakeneye za ntungamubiri ko zigoma mu birayi. Turakurikizaho gupfundikira, ubundi ducane dutegereze bya birayi bibire. Ndabereka icyo dukurikizaho. Bya birayi rero turabireka bikabira, ukabona ko byamaze gushya. Dukurikizaho rero gushyiramo umunyu. Twamara gushyiramo umunyu, tukagishyiraho bya bishyimbo turi buze gutekana n'ibi birayi, tugasa nk'ababigeretseho gutya. Hanyuma tukongera tugapfundikira ku buryo bishya bigwa hano. Bya birayi rero n'ibishyimbo byamaze gushya, amazi yari arimo turaminina, ariko turibuze nayo kuyakoresha. Urabona ko rwose bimeze neza. Hanyuma ku ruhande dufite igitunguru cy'umutuku, twamaze kugikata tukagira indagara. Izi ndagara ni izo mu bwoko bwa Zanzibar, ndazibakundishije rwose. Ni indagara ziryoha, zimeze neza cyane. Zirakomera ariko bisaba kuzitumbika igihe kinini cyangwa se ukabanza ukazitogosa mu mazi. Dufite na tomato paste cyangwa se sauce tomate. Hanyuma turakurikizaho gufata isafuriya yindi ku ruhande tuyishyire ku ziko. Isafuriya turayireka yumuke, nimara kumuka ushyiremo amavuta yo gutekesha. Tureke amavuta nayo abanze ashye. Amavuta iyo amaze gushya dushyiramo cya gitunguru. Tukavanga. Turareka cya gitunguru tukabanza kigashya. Igitunguru iyo kimaze gushya dushyiramo za ndagara, ubundi tukavanga. Indagara nazo rero zimaze gufata kuri cya gitunguru, turashyiramo ya sauce tomate. Ubundi tuvange.
avanga kugeza ya sauce tomate isha kamera neza. Tumaze rero kuyivanga ihiye, turakurikizaho gufata rwa ruvange rw'ibirayi n'ibishyimbo tubishyiremo. Aha ngaha rero turasindiza kugira ngo tuvange ibi biribwa. Ndabona ko rwose imvange iraza kuba imeze neza cyane. Ngira ngo urabibona, n'ubu rwose ushatse watangira ukarya. Twe turashaka kuyoroshya. Mu kuyoroshya rero dufite isosi twamininye. Reka nyite isosi twamininye muri bya birayi n'ibishyimbo igihe twabitekaga, niyo dusukamo. Hanoneho kugira ngo byivange neza dukoresheje akamamiyo, turagenda tuvanga ya mvange yacu. Turategereza rero n'ubundi byongere bitogote, ubundi ifunguro ribe rimeze neza cyane. Nta kabuza rero ko uwabonaye neza yahita avuga ati mbega meza meza. Arahita abivuga rwose bitewe n'uburyo iyi pura yacu cyangwa se iri funguro ryacu riteguye rimeze neza cyane. Imvange yabonetse, aho ushobora kubwira patro uti patro byatunganye. Karibu ku meza dusangire kuri iyi mvange imeze neza cyane. Ngaha rero abona ko ikirayi kiba cyahiye kimeze neza. Bishyimbo indagara. Kubihera uruhande rumwe ukaryoherwa. Abarahiye ni imvange iryoshye imeze neza cyane. Ubundi nyine gahunda nugukomeza ukirya iminwa. Reka mbone rero kubashimira mwese, mbifuriza ibihe byiza, mbabwira nti gahunda y'igikoni irakomeje kandi namwe muzabitegure bimere neza cyane nk'uko ibi ngibi biryoshye. Ndabashimiye, tuzasubire mu kiganiro cy'ubutaha. Nitwa Isabel Dusengimana, tuzi abantu bose barebye iyi video bakayirangiza. Amashyi menshi kuri mwese.